harimo utwuma mu imbere bankiriyemo nubu hari igihe tujya tunga ariko nyine kwa muganga iyo ngiyeyo bambwira ko bazadukuramo mu kwa 12 ngo amagufwa yarafatanye ahangaha gutyo ubwo nyine muganga arambwira ati rero bizasaba ko ushaka amafaranga ukagura insimburangingo ukajya yigenderamo nta kibazo rwa rupapuro ahise yongera ararunyambura ngo ruzane ndubike ngo uzaza kurutoresha ubwo uwo mugabo abona ko bamushyigikiye arangije arambwira ngo nkuhaye iminsi itatu ngo kandi nzakwica ku manywa sinzakwica nijoro ariko anyibwire amutemye ku maguru amutemya mu ruho bavuha ngaha amutema no hano mu mutwe kabiri ajyaniramo no kugutwe hose ahate twari kumwica bitewe ukuntu uriya mubyeyi amutemaguye umuhoro mushyashya kajije yari amaze igihe yaramukajije uriya mushyashya wari ukiriho n'inyama zuwo muntu yari amaze gutema bakimara kumanuka saa saba saa munani gutyo nyuma nibwo yahise azamuka ngo agiye kugura umuhoro kiruhura ngo ajya no kuwutyaza ngo kuri ponsezi amaze kuwutyaza ahantu yabutwarije nibo bari bari kubivuga mujya wuzamukanye mu gikapu ubwo abantu bose bari baje aho ngaho bahise bigendera nsigara aho ngaho ndi njyenyine n'akana gafite imyaka 10 nako kahise kigira mu nzu ubwo naje njya mu nzu ngiye gukoropa numva umuntu arinjiye ngakira ntekera ino nkoko mabere ya nyoko ntago yari inkoko yari irimo ahubwo yari umuhoro wari urimo n'umuhoro wari urimo ahetse hari saa cyenda z'amanywa niho yansanze ko abayobozi bamaze gutandukana ahita yongera agaruka nyine ajya kugura umuhoro ubwo nibwo mu gihe ngiye guhindukira ngo ndebe uwo ari we numva ikintu kinkubise mu mutwe ndavuga ati ntazi icyo ari cyo ndavuga ati wasanga ari ibuye ringwiriye kubera tuba tuba mu mazu atameze neza mu gihe ngiye kunamuka none ngo murebe sinigeze mubona ahubwo yarongeye akubitamo undi muhoro akubitamo n'undi yakubisemo imihoro itatu maje gukubitamo imihoro itatu nahangaho yose gutya n'imipanga yashyizeho yewe ku mugome y'interahamwe hano nano ku gutwi gutya yashaka gucizo si hano gutya ntabwo ari wambaye se Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe. Fitu mukizu jumvugira kumana nishuti dana singizo mwisi itekarandinda kanyingira nibyago icyamu akabu mukiza wawe jeni tire nawe niko ngusabira yeni ngingi mana ngukwereke Yesu ngumwakire nawe niko ngusabira okay reka mbifurize ibihe byiza cyane mwese rero mubana natwe mu biganiro byacu bya buri munsi mbaye ikaze no mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi nubundi gahunda zacu zo zirakomeje turi mu kagari ka Kimisagara ni mu karere ka Nyarugenge ni mu mujyi wa Kigali niho uyu munsi twerekeje kamera zacu kugira ngo tubashe kugenda tuganira n'abantu mu buryo nk'ubu butandukanye akenshi mu bibazo duhura navyo bajya bavuga ngo mu Kinyarwanda ngo utarazizi narabyaye azira narashatse icyo ni Kinyarwanda twasanzeho natwe tuza kandi gifite byinshi cyane gisobanuye cyane mu ntangiriro z'uyu mwaka mu kwezi kwa gatatu nibwo humvikanye inkuru iteye ubwoba cyane y'umugabo wagerageje kwica umugore we ariko Imana igakinga akaboko umutwe we harimo umwobo yakubisemo umuhoro nka gatatu yamwishe pe inyama zose ziragaragara nuko nta gufwa wenda arimo kunagana amarira n'agahinda byari byose ku baturage batuye muri aka kagari ka Nyamugari wo mu murenge wa Gatsata ubwo bari barimo gutabariza uyu mumama uzi ku mazina ya mama Uwase nyuma yuko yari amaze gucocagurwa n'umugabo bari banaga
ariko njyewe mpageze akimara kumutemagura njye mpageze umugabo asoka numuhoro asotsaho fashe gutya ngo njye cyo nashaka gukora ndagikoze ndigemuye ariko muri ibyo byose hakaza kuvamo ibibazo bikomeye cyane byo kuharavuye mu mugabo bwa Burundi nkuko muri kubibona rero uyu mubyeyi rero ntago byari byose kubona amazi gye kinini cyane kwa muganga muri ibyo bazo byose bitandukanye nzego z'ubutabara zakoze akazi kabwo mugabo arafunze ariko abasigaye bo baracyahura n'ibyo bibazo byose byagiye bagiye basigaramo muri urwo rwego rero rwo kugira ngo turusheho kugera twubaka umuryango mu buryo bukomeye cyane nk'ubu ngubu nk'aba bantu kubegera no kubaganiriza bari by'agaciro kugira ngo nawe uri kure niba ari cyo washobora uze kuza kugikora ndi kumwe rero nawe namusuye hana cumbise ndavuga ngo ni mu nzu ntoya cyane binagoye cyane kuyigeraho nabona ubumuga afite kuzamuka escalier ziri ahangaha nyinshi cyane kugera unyura hagati y'amazu mu buryo busa nko kwisodeka kugira ngo ubashe gutambuka twaje kuhagera aha hantu rero kugira ngo rero tuze kubasha kuganira nawe ndagusa ko uraza kudutiza umwanya wowe udukurikiye kandi Imana ibiguheremo umugisha cyane Esther Yesu ashimwe cyane ayembazwe ihangane singubiye ngo meze gute amakuru gusa ndabibona ko ubuzima ntabwo bworoshye ariko twifuje kugusura kandi Imana igumusha kuba duhaye karibu ndizera ko ari byinshi cyane biraza kugenda neza cyane yego kugira ngo utangire ubwira amazina abantu badukurikiye bize no kukoroha cyane kugira ngo n'abantu badukurikiye baze kumenya impamvu tujye kuganira amazina nitwa Uwamahore Stein yego hano hantu tuye hitwa gute yenda ku muntu yenda udukurikiye ko navuze ndashaka kutumvikana neza cyane hitwa wabwira umuntu gute udukurikiye mu kagari ka Kimisagara murenge wa Kimisagara mudugudu ni bwiza Esther rero tugusanze hano hantu niho cumvitse iyi nzu ribamo gute ko nawe nyiri ntoya cyane bimeze bitanu sha nyine biba bingoye ariko nyine nta kundi nyine nahana bashije kuza uhamaze igihe kingana gute amaze amezi ane ubanamo nandahanga banamo na gasaza kanjye n'utwana twanjye tubiri biraborohera kubona uko muryamana sha nyine turi yeranca tukaryama hano hano wishyura amafaranga angana nishyura ibihumbi makumyabiri biragoye cyane rero twifuje kugusura nyuma y'amakuru yatambutse n'igihe kinini umaze kwa muganga ndatekereza ko ntabwo ari igihe kinini cyane kigiye gushira ugarutse twifuje kukongera kugira ngo tuganire tumenye Esther amakuru byose kugira ngo tubashe no kuganira n'abantu badukurikiye rashidikanya ko hari benshi cyane biraza kuza gufasha nabo nabo bikaza kurera gusobanukirwa impamvu y'aya mateka yose Esther umuntu dukurikirana ni muntu ki wavutse ryari wavukiye hehe kugira ngo tuze kugera kuri runo rugendo rwa bino bizazane wanyuzemo mfite imyaka 28 navutse 97 iwacu ni Nyamagabe murenge wa Kadu akagari ni Kavumu waje Kigali ryari bimeze bite kugira ngo wenda tuze no kugera kuri ubu bushaka kwawe nibyo byose biraza kugenda biza navuye Nyamagabe mfite imyaka 13 ubwo narigaga nyine bigera aho ndivamo nyine mbona nta bushobozi mama yazajya ajya guca inshuro naba ngiye kwiga agahita ambwira ati ngwino tujyane urajya kwiga n'uzi uburare ubwo nyine nkazajya mbona nibyo bigeraho nyine mpita nigisira Kigali kuko nari mfite tike icyo gihe nahaje kuri bya bibisi binini bazira 800 numva ko naje kera bya bisi kugera Kigali ni 800 yari 800 ubwo naje nyine mfite 13 ngeze aranyabugogo nta muntu n'umwe wari uzi muri Kigali narinze wavuga Kigali naje mvuga ko ngiye Kigali ubwo ngeze hariya muri gare baravuga ati nyabugogo mwahageze ni he Kigali ubwo nyine ndahagarara ndavuga ese ngiye kurara hano muri gare mbona ba mama nyine bari bari gucuruza utuntu ndababasana mwandangiye akazi barambwira ati se turakurangira akazi ko ukiri umwana akazi ntago wagashobora atahubwo barazakujyana muri marine kubera nta nirangamuntu afite kiri n'umwana mpita mbona umumama nyine anangiza ibihumbi 10 aranjyana ndahaguma mpita mana nimero za mama bajya bavugana ndahaguma nahamaze nk'imyaka ingahe ko navuye mfite imyaka 15 mpita mbona ahandi bama 15 ndagenda ndahaguma naho amafaranga ajya anyohereza mama hari ahantu najyaga njya kugura amata nyine n'uwo mugabo akajya atuzanira nyine ibintu byo guteka ubu ngubu mwaje gushakana
bigezeho nyine ibintu ngiye kwahahira akajya ambwira ngo amafaranga ni nyagumane ndavuga ati ngize amahirwe amafaranga nzajya nyoherereza mama nawe agira ikintu aguramo kwa ko nawe ari umukene hanamugurira n'igitenge ubuzima burakomeza ahantu wajya uyaje kukubona we donc akajya kubwira ngo amafaranga abagwe yo guhana niba ari igihumbi kigumanire akabiguhereza ibyo bintu yego ni nyagumane ego nayo imaze kugira imyaka 15 kuko aho ngaho nakoraga navuye mfite imyaka 17 uwo musore nyine aza kumbwira ati wazaje kunsura ntabwo ngiye sinjya nsura abahungu nticyanzanye ni ugushaka amafaranga ubwo rimwe arambwira nyine ati ntacyo uzaze kunsura ariko nyine ndabyanga aza kubwira mushiki we nyine ngenda ariwe ngiye nkurikiye njya kumusura nsanga harimwe abahungu babiri n'abakobwa babiri turicara turaganira bampafanta ndanywa ariko muri iyo fanta bari bashyizemo ibindi bintu nshiduka ba bandi bose bagiye nanjye ubwo mpita nsinzira niciye mu gitondo rero mbona ntameze neza ndavuga nta hantu naraye ndamenya noneho mvuga ngo iki ubwo nyine yari 15 ubwo nayo imaje kugira muri 17 uko nicyo gihe twahise tubanira ubwo nyine mu gitondo ndabyuka ubwo ndavuga ati reka nze nsige musasiye nanamukoropeye ubundi mbone kugenda mu gihe ngiye kwegurishuka nyine mbona hariho amaraso nareba ku kirenge nkabona nta maraso mfite nakireba nkabona nta kibazo mfite ubwo nyine ariko nazajya ntambuka nkumva ndi kubabara nibwo nagiye muri salon nyine mvuze induru abaturanyi baramuhamagara abaraje arangije arambwira ngo inaha ngo I Kigali ngo batabantu muri wese ngo n'ibyobo ngo biba biri mu nzu anyerekano nyine hari igikarito mu nzu ariko nyine yagira ngo antere ubwoba ko nari nyiri umwana nta hantu najyaga nkunda kujya urumva wari gifite bwabo rero bakwiye mu cyaro n'ubwoba bwo mu cyaro ndangije ubwo nyine sinavuga ubwo arangije arambwira ngo ahubwo ngo wabaye umugore wanjye ubwo nyine sinzi ukuntu yasohotse hanze nyine ndavuga nanjye reka ngiye kumena amazi ngiye kumena amazi hanze nyine mpita mbona umumama ndavuga nti wanize amayinite mpita mpamagara mama mama nyine mpamagaye ndabimubwira arangije arambwira ngo ahubwo ngo ntago nagushyigikira ngo ubundi se ngo ko wagiye ngo uducitse ngo nubwo ujye unyohereza amafaranga ngo ariko ngo ibyo bintu ngo nta kuntu nabona ngo nabikubwira ubwo nyine numva ntanshyigikiye nyine nuko nahise nguma aho ngaho twazajya tujyana ahantu akambwira ngo tuve ndimo n'abantu bose yababona akavuga ngo tuve ndimo kwa ko nari nkiri umwana sinari nzi gukenyera igitenge kubera ko avuga ati nanuka abantu umugore wawe uri umugore we araza kuhita bimugiraho ikibazo bamufunga ngo nyine nguma aho ngaho gutyo nabyaye mfite imyaka 19 kuko icyo gihe ndabyibuka twabaga hariya ku muhima ari ahakurya aho wakoraga byaje kugenda gutyo icyo gihe ntabwo nongeye kuhasobera ntibonye no kubahamagara nyine nuko ahubwo uwo abo bantu nakoreraga babwiraga uwo muntu naho njya guhahira hose bakavuga ati nta Esther mwatuboneye uwo muhungu rero bamugeze arababwira ati rero nakoze amahano ahubwo ni mumpe imyenda nyimushyire ni njye tubana imyenda ngiye ko nambona arayizanye ubwo tubana gutyo ubuzima mwatangiranyemo yakubwiraga ko muzabaho gute Esther yaragusobanuriye uwo muntu uwo ari we yarakubwiye si wabona ahanga yafashe umwanya arabikuganirira icyo kintu twaraganira ariko nyine iwabo ntabwo nari narigeze njyanye ariko iwabo ni hariye butane ntabwo ntahantu ngo bita ngo kukivuga wakivuga ariko twari tutarajyanayo umudugudu wa kivuga se ubwo umurenge ntunawuzi ntabwo nkuzi ni butare mu mudugudu wa kivuga ariko nyine uwo bavindi imwe we tujya tuvugana kuko waba ari no kumbwira tuzaza n'abo bana tubajyane mu rugo tubereke umukecuru yenda ntazabura ikintu aba ariko nkareba uburyo nazajyayo papa we tutari kumwe nkumva biranyobeye turaza kuza kubigeraho ubwo mubanye muri ubwo buzima we akazi ke yaragakomeje wo guma mu rugo we yaragakomeje ahubwo iyo butike yari afite butike yahise ayihombya nyine agiraho ajya kuba umukarane amaje kuba umukarani nanjye ubwo nguma aho ngaho sinzi ukuntu yanyohereje guhaha kwa ko ari hari ku muhima abantu baba biba ntabwo nyihibuka bitewe n'ikibazo mba mfite mu mutwe gusa mba nibuka ku muhima kwa ko mba ndi kuhareba ubwo nyine ngiye guhaha nsanga ibintu byose yabigurishije mwabanye afite butike
Yego. Uruma nta kibazo cy'ubuzima rufite ibyo kurya byabaga bihari. Yabaga bihari uko na mama yabonaga ibyo kurya n'igitenge akakimugura nta kibazo. Nta kindi kibazo kirimbere mwarimu. Nta kibazo pe. Kukubwira nabi bingeso mbi ntazo mubonaga. Ntago yabimbwiraga nubwo twabanye tudakundana ariko nyuma twagezeho turakundana. Umubano ugenda neza cyane. Umwana wa mbere. Umwana wa mbere afite imyaka 8. Undi wa kabiri. Undi wa kabiri afite 5. Nta kibazo bose bavutse rwose bose mubanye neza nta kibazo. Ewe wa kabiri nibwo nagizeho ikibazo. Kwa ko nyine namaje kubyara umwana wa mbere ibikoresho bimwe arabigurisha ntashye nyine mvuye guharambira ngo ngabashura ngo batwibye. Nyuma yaho nyine nza kumyaka rewe wabigurishije. Arangije ahita nagenda. Ubwo nyine nanjye ngoma muri ubwo buzima ariko taguta mu rugo ku mwana wa mbere. Yahisa ntariko munda nari mfite mundi mwana ntabizi. Ndi mwana wa kabiri. Ubwo nyine njya kuzunguza ari muri marato inyanya na karoti. Ndagenda nkoreye ibiceri 300, bukiye nsubira nkoreye 500, nkubitana no mama uba hano hirya. Mama umuntu wese twahuraga namubwiraga ikibazo nahuye nacyo. Arambwira ati rero uzaze nkwereka inzu ya make uzajya uyishyura nanjye nzajya nkufasha. Bamwita mama Cyuki, akunda kugira neza cyane, yatoraguye n'akana rero. Niwe muntu wamfashije muri ibyo bibazo, ndaza nabanyije kuba mu muryango wawo hirya. Inzu yari igikodeshwa 10,000. Nyibamo gutyo bakazajya nazanjya kuzunguza bakamfata. Numva ubuzima burangoye bikazaba bigeraho nkibonera n'abagabo tukaryamana. Nkorera kuri telefone. Mbona nyine ubuzima burakomeje. Majije kubyara nyine nuko undi wa kabiri namubyariye hano. Ndakomeza ndamurera majije gukira nyine urumva ko nyine nakomeje muri uyu isongeso. Abagabo bakazi yabamamagara tukaryamana nyine bakama amafaranga. Nibure ko ubuzima bwakomeza ko byari byara guca. Na mama ni njye wari ukimwereza amafaranga iwacu nabo n'abakene barya bavuye guca inshuro. Nabo nta mirima bagira yo guhinga. Ubwo nyine ubuzima bukomeza gutyo bigezeho njya kuzunguza baramfata. Kubera n'inzoga zari zindimo. Abantu bamfashe mbaha 5,000. Imari yanjye ariko ntibayinsubiza. Ni muri cya gihe cya Covid. Nacuzaga ubunoza suku na sanitayiza. Ubwo nguma gutyo bamaje kumfata nagiye igikondo. Banjyanye igikondo bangatira amezi 6. Ubwo mvayo ariko nyine mvayo narahindutse nabati ngiye gukizwa n'ubundi nta cyiza nabonye mu byaha. Inche n'ubundi nasanze ibikoresho byanjye barabimbikiye. N'abana nta kibazo bafite. Abagiraneza barabahaga kwa ko no mu rugo ntibari kujya kuko nta bushobozi bari kubona. Ubwo nyine bahageze nanjye nkimara gufungurwa muri aya mezi 6 nibwo abana bahise bajya mu cyaro. Ndabwanye nimujye kwiga mu cyaro ubuzima nibwo ngira bukagaruka. Nzababwira mugaruke. Ubwo nguma aho ngaho ubwo sinzi ukuntu hari mama twari dufunganywe igikondo. Arambwira ati ngiye mba ndahantu mu kiderenga uzaze kunsura sinzakuburira n'igihumbi cyo kurya. Ngenda ngiye kumureba ahantu bita mu kiderenga. Mpageze mpakubitanira n'uwo muhungu. Ariko ubwo nyuma dusubiye inyuma bwa mugabo we twari twaratandukanye byararangiye. Tutanaherukana. Ubwo njya aho ngaho mu kiderenga ngiye kumureba. Nkubitana n'uwo mugabo wa kabiri nyine. Arambwira ati se wa mukobwa uje gukora iki hano. Ndamwanije kureba umumama. Twari dufunganywe ntiyambwiye yuko nzaza kumurebera hano. Arangije yambwiye ati se ntabwo bari bugukatisha urwembe bagira ngo uje gushaka abagabo. Ndamubwira nti njyewe ntabwo ari abagabo nje kureba nahubwo ni umumama twari dufunganywe niwe nje kureba. Ubwo nyine arambwiye ati none se watse nkakugura inzoga ukinywera. Ndavuga ni hoya nimvuye igikono mfashe umwanzuro ntabwo nzongera kunywa inzoga. Ibintu by'ibyaha byose mbivuyemo nti ni igihano Imana yampaye. Ubwo nyine arambwira ati none se waretse tugatana nkaguha amafaranga. Ndambwira se urampangaye ngo ndaguha 5. Ndavuga nti kereka numpa 7. Arambwira ati none reka ngugurire pirimusi uyinywe ubundi utahe. Ati n'ibigori bigushiremo ariko nyine duhana nimero. Ubwo ngeze mu rugo ndavuga ntari ko ngiye kuburara nta mafaranga mfite. Ntabwo wa mugabo iyo mubwira ntago ibuna 5,000 ababimpaye. Nkabona n'icyo abana banjye barya. Ubwo nyine nyuma yaho ubwo ukeye nibwo namuhamagaye ndamubwira ni se wazashe kunsura.
arambwira ati yewe ati bo nta mwanya mfite nagiye mu kazi kwako yari umukanije bo nta mwanya mfite nagiye mu kazi tubwe kanwezi 2500 byo kurya ubuyeranje ayanyereza kuri telefone nijo ratashye aza yahashye inyama azana nyine aje kundeba ndahamurangira aza kundeba bucyanze cyane 2020 byo kuranguza by'igishoro vuga ati mane iranaba ntiyagira n'ikintu ambwira ndabatumwe ngo asanga ari w'Imana yanyerekejeho ku munsi wa gatatu nyine nibwo yambwiye mu gitondo nyine mbyutse numva mfite ubwoba namwe tujye kwa muganga tujyayo dusanga turi bazima tubana gutyo n'imyenda yakajya yizana gutyo gutyo birangira birangira ihashize muri iyo nzu nabagamo kwako n'inzu yahisa yishyo bigezeho nyine tugeraho turahimuka arambwira ati inzu ni ntoya tujye mu nini kwako n'ibikoresho byo nawe yari yarabizanye ubwo twaturimutse tumaje kwimuka arambwira ati noneho ugomba gukizwa dore atugomba gukizwa ibintu by'ibyo ukabireka atuba abagabo mwabonanaga kuva na kera n'ubundi mwaze njya mukomeza mukabonana ubwo ndasyo gihe twahise twimuka tuva mu gatsata twimukira hano hejyo mu nzu ya 30 ubwo tuyibamo ndaje njya ari amukove muri ADPR ndagenda ndabatizwa aranamperekeza nta kibazo mbese numva ko ubuzima bwongiye kugaruka na mama nta kibazo yagiraga namo Imana rwose yaramfashaga nkabona amafaranga yo kumuha akajya nta kibazo cyane nararanguraga nkacuruza nta kibazo nabaga mfite ndagenda ndakizwa njya no muri korale y'abanyamugisha mukove mbona nta kibazo ubwo nyuma yaho nibwo yakiye ahinduka agwasubira ku nzoga ndabwiye se kuri kunywa inzoga kandi twarazihanye uransimbuye noneho ngariko ngo bumbwireje mbese mbona yarahindutse none akazi atana nijoro yasinze akankubita bigeraho nyine ndambwire ni rero mba nzinduka ndi bujye kuzunguza ibintu by'inzoga uzazigabanye cyangwa ujye utahagara cyangwa ujye utahakare ubwo nyine ndakomeza ndamubwira ni rero inzoga ndabona ngiye ntashobokana nawe kandi inzoga ngiye naraziretse ubwo nyine nyuma yaho nibwo yamfatiyeho icyuma mu minsi mikuru amaje kumfatiraho icyuma nibwo nahise mpamagara abayobozi baradutandukana yaragufatiye icyuma bigenze gute atashye yasinze ngo natinze gukingura aho nkinguriye ahita amfatiraho icyuma nahindi mu cyumba ubwo mpita nsubira inyuma njya kunyura mu idirishya njya guhamagara abayobozi baradutandukanya bakimara kudutandukanya ibyinshi naranabimusigiye ndonyanjya kwifondera ubundi buzima kubera ko nahindi muri rero twari tutarabyarana yari abafite babiri nanjye mwanga mfite babiri ngo bazabanze bakuru twari tutarabyarana abo bana bimwarabanaga abana bahise baguma mu cyaro kwako yabajyaga abiwe ntabwo twabanaga uba rero babaga kwa nyirakuri wabo ubwo nyine tukomeza tubana gutyo bigezeho nyine ubwo abayobozi bakimara kudutandukanya mpita njya mu wundi mudugudu epfo cyane yego ariko akazajya baririza ahomba ariko nyine ntahabona nyuma yo kwako nayo ntuyantu ku muhanda nahise nijya nyine muri shamburete kwako hari ahantu ku muhanda nyine abantu bose banyuraga abanyuzeho ndi gufura nyine barambonye arambwira ngo ngo mbese ngo nawimukiye ndamwihorera nyuma y'akazi ageza nyine akamenagura ibirahure by'aho hantu mba ibirahure nkabisubizamo ubwo nyine no muri korali nahise ntinya kongera kuba nsubiyeyo ndavuga ati reka nze mbe muretse azabanze yisubireho kuko abantu benshi bo muri korali nabi waba ibyumba bazajya bamamagara ngo kutaza ndababwira ati hari ibyo ndimo nzaza birangira nyine abibabwiye abagwa uburyo twatandukanye ndavuge se ko bari bazi ko nakijijwe nibumva nibana ntibazajya ngo nasubiye muri za ngeso ndavuga nako reka mbe nihanganye yenda zisubiraho twongere tubane ko twari twarajyanye no mu cyaro yarananansabye yarananywe dusigaje gusezerana nazajya nza nkabika amafaranga n'undi nkasanga yayajyanye ngo nyine nuko twahise dutandukana ibirahuri yabimenye inshuro eshatu birabura amaje kubimena ari ku cyumweru ndabandi ntabwo najya gusenga reka mbibwira abayobozi yuko aza kuntera ahantu nagiye bamubaza impamvu aba yahaje ubwo nyine ariko yajyaga aza akabimena ngo akavuga ngo arebe ko ngo nta ngo babarokore ngo baranyoheje ngo ubu ngo nibo ngo ngiye gushaka
yaza akabona nta mugabo urimo ariko ibirahure nyine yabimenaguye yego birangiye n'abayobozi baje ariko cyumweru mu gitondo baramubwiye ati rero suzahagaruke uba waje guteza umutekano muke nimba umuntu yaraguhunze mureka agende nawe ugende aravuga ati ntago nzahagaruka ubwo uwo munsi abayobozi bagiye kugenda banyandikira urupapuro barambwiye ati urupapuro uzarujyana ku wa mbere ntago ku cyumweru bajya bakora urupapuro mba ndarubitse nyimara kurubika ba mudugudu bagiye kugenda arangije arababwira uwo mugabo ngo mwigenda ngo mureke mbanze ngo mbagurire ngo ntago mwagenda gutyo gusa abagurira inzoka za 25 babaranywe kubyo bigeze mu masaha 6 bamaje kuzinywa bamaje gusinda noneho umugabo arangije arambwiye ariko umugabo amaje gusinda uwo ngo mudugudu rwa rupapuro ahise yongera ararunyambura ngo ruzane ndubike ngo uzaza kurutora ejo ubwo uwo mugabo abona ko bamushyigikiye arangije arambwira ngo nkuhaye iminsi 3 ngo kandi nzakwica ku manywa sinzakwica nijoro ariko anyibwire mudugudu ari aho ngaho bari na benshi kuko bari baje nyine kuko nari nacitse igisebe hano ikirahure cyankomerekeje aha ngaha naho ikirahure ubwo no ku gutwi nyine harahari hano gutyo n'imihoro 3 yakubisemo ubwo nyine baba baramanutse baba baragiye nanjye ndavuga nteka njye mu nzu njye gukoropa ejo nzajye kuzunguza mu nzu hari isuku bakimara kumanuka 7:30 gutyo nyuma nibwo yahise azamuka ngo agiye kugura umuhoro kiruhura ngo ajya no kuwutyaza ngo kuri ponsese amaje kuwutyaza ntu yabutwarije nibo bari bari kubivuga mujya wuzamukanye mu gikapu ubwo abantu bose bari baje aho ngaho bahise bigendera nsigara aho ngaho ndi njyenyine n'akana gafite imyaka 10 nako kahise kigira mu nzu ubwo naje njya mu nzu ngiye gukoropa numva umuntu arinjiye ngakira ntekera ino nkoko mabere ya nyoko ntago yari inkoko yari irimo ahubwo yari umuhoro wari urimo n'umuhoro wari urimo ahetse ariko wakubwira ngo ni inkoko mugenge mari mu masanga hari 9 z'amanywa niho yansanze ko abayobozi bamaje gutandukana ahita yongera agaruka nyine ajya kugura umuhoro ubwo nibwo mugiye ngiye guhindukira ngo ndebe uwo ari we numva ikintu kinkubise mu mutwe ndavuga ati ntazi icyo ari cyo ndavuga ati wasanga aribuye ringwiriye kubera tuba tuba mu mazu atameze neza mugiye ngiye kunamuka none ngo murebe sinigeze mubona ahubwo yarongeye akubitamo undi muhoro akubitamo n'undi yakubisemo imihoro 3 maje gukubitamo imihoro 3 nahangaho iyo se gutya n'imipanga yashyizeho yewe ku mugome nk'interahamwe hano nano ku gutwi gutya yashaka guciza usi hano gutya ntabwo ari wambaye se uyu nari nambaye imyenda nyine yawe urumva ko yahise icika ubimuna kubise umuhoro imyenda ihita icika ubwo nyine nahise njya muri koma ubwo urumva ko nyine ambirasi ngo zaje ngareshana abantu bose bavuga ngo napfuye na ambirasi zikanga kuntwara ambirasi ya 6 niyo yanjyanye CHIKA ibyo byose byabaye n'ibi ntabwo uziko byagenze ntabwo nzi ko byagenze naherutse umuntu ntabwo byakurikiyeho mbizi ubwo ambirasi ya 6 niyo yaje kunjyana banjyana CHIKA ntabwo nzi ukuntu kavuye kuko bakavanyeho kubera ko n'ubundi kari kavuyeho karigarega gutya ikigo cyari yagiciye akako yawe nyine naho yarahatemye naho hari imihoro 2 kuko gutya yaratemye hasigara aka gatsitsino k'inyuma ni karigarega ubwo nyine kwa muganga bigezeho kwako no mwivu nyine yari yahatemye birangira nyine kwa muganga bakavanyeho ndi muri koma aho mviriye muri koma rero nasanze nisanga nanjye meze gutya ko nyine mu gutaha ibyandi makuru yo hanze n'iki byose ntabwo nongiye kuyamenya nyine nahise nigumira kwa muganga byakubye ko byagenze gutenda bari bahari batabaye nahe makuru baguhaye yuko bahamusanze se bamufashe gute basanze se yakiri kukwangiriza cyangwa bimeze bite uya nyine we yamashije kunchocagura abari we wisohora
aravuga ngo sha ngo ndabikoze ngo icyo nashaka gukora ngo ndagikoze ngo ndamwishe asohoka karaga umuhoro mu birere wuzuye hamaraso aragenda ahita yishyira abanyerondo barare mu gatsata rero ni mu yindi si yitereye ukwayo bana kwica n'umuntu bareba gutya abundi bakaza nyuma byanarangiye we yahise yishyira abanyerondo aravuga ngo ngiye ngo ndamwishe ngo nimunkoreshe icyo mushaka bamwicaza aho ngaho nyine imodoka niyo yaje kumujyana bahita bamujyana nyine kumufata umuhoro nyine bahise bawumwaka bumva ko abanyerondo bahise bawujyana kuko abo banyerondo nabo nabi wabibyumva najyaga mbibabwira nyine bakambwira ngo ntacyo azakugira kuko waravuga ko azakwica inshuro nyinshi n'abayobozi bari babizi badutandukanya gutyo ubwo nyine aho handi niho nagiye abari hansanga bari antemagurira muri gereza bamukatiye kingana gute bamukati nyine ba njayo ubwa mbere aburana nari impari bamuporopoza imyaka 25 baravuga ngo kubera ari nsubira cyaha ngo bazayongera yari yarakoze viole yafite n'ibindi birego bya viole yego bayi bamuhaye 25 ya viole viole yakoreye nde ya na umwana abo bana bo mu cyaro ibyumba avama ko zirindwi wabo batanga amafaranga bikubitira naho na cyagiye kimbabaze ahita atahiraho nyine amafaranga bayatanze ataha gutyo mu gutaha rero urumva ko aribwo twahise tubana hashize nk'iminsi ahita nema ubwo nyine nyuma yaho uwamburaniye we yarambwiye ngo suzagaruke kubera ntati kiba ufite nzakubwira uko byagenze kuko twajyaga tuvugana uwo munsi yaburanye nimuhamagaye aranyihorera none uwo mugabo nyuma yaho nibwo yampamagaye arambwira ngo bankate ngo 25 se ngo nibajya kunsomera ngo n'ubundi ngo nzataha ngo wakoreye ubuze icyo gihe mbibwira n'abayobozi abayobozi bavuga ati barabeshya ntabwo yaba yarakugize gutyo ngo narangize ataye icyo gihe nakuri ribu nagiyeyo ndabibabwira aravuga ati mwihore ntago azataha ubwo wamburane namamagara akanyihorera ndavuga nti rero buriya nzajyayo ndebe nyuma yaho ahubwo nibwo mu kumusomera bamuhaye imyaka 15 ndavuga nti nigute bamuhaye imyaka 15 yarangize gutyo ndakomeza mpamagara umuntu wamburaniye aranyihorera mbibwirwa n'abandi ko ari imyaka 15 bamuhaye nyuma yaho rero muhamagaye nkoresha indi nimero arayifata ndabwiye ni kuki nkwamagara ukanyihorera n'umwafuka bari bampaye wa leta gusa nyine nahise nanabi mu Rwanda mubwira ni rero ndaguhamagara ukanga kunyitaba arangije arambwira ngo ngiye ngo icyo nakoze ngo naragikoze ngo nta kindi ngo nari gukora ngo kiraka ngo iyo ubuza kuba ufite amafaranga gukagura umwavoka ngo ukuburanira ndavuga nubwo ikigaragara cyo baguhaye amafaranga urayarya wanga gukomeza ngo umburanire ni kuko ntabwo umuntu yaba yarangize gutya ngo nibarangize bamuhe imyaka 15 n'ubundi niyo ari muri gereza nibyo bari gutekereza ngo nari nzi ko namwishe ngo none ngaracyariho hari abazungu zanyu nyine bari bavuyeyo bari barakatiye baza babembwira ati n'ubundi nta cyahindutse n'ubundi abari kwigamba kuko n'ubundi ngo gereza ngo niye kwa ko nyine ari nsubira cyaya yari yakoze gereza hari ahantu amenyereye yego uvuye kwa muganga kwa muganga maze kingana gute se facture kwa muganga byagenze gute imibereho y'ibyo yoni namaze y'ibyumweru bitatu kwa muganga yego kwakize vuba se kandi unabikomeye cyane nakize vuba cyangwa namaze mw'iminsi ne ubwo nyine abaganga bakomeza barankurikirana ubundi nta muganga wo mu Rwanda wigeze umvura na abaganga bo hanze babwiye ni CH kanarindi na abaganga bo hanze nibo bankurikiranaga bakareba uko meze nibo bamvuraga nizo mpamvu rero nakize vuba ko banyitagaho cyane bishoboka uyu munsi ukimara gutaha hari uwagerageje kongera kugerageza kwiyubaka ubuzima twagiye kwishyura nazajya njya gusezera nyine abaganga nyine nabo bakagira ubwoba nyine ubwo nyine numva ko bavugaga ati uriya muntu utabona n'icyo kurya nta muntu umugemurira arabona amafaranga yo gutaha nazajya gutaha nyine bakambwira ngo nimbe ndetse kubera ko nyine kuri fagitire hari ari 170 mituweli nari nyifite nibyo byose babikoreraga kuri mituweli
ubwo nyine mu gihe ngiye gutaha nyine wo mama ari undwaje nyine twari duturanye sinza ahantu yanyise nimbe baramaye igipapuro cya CPC twishyura 8500 CPC ubwo ni iki sinzi nimba ni muri babantu yenda babahohote wenda bakabaha ubufasha bwa leta kuko icyo gipapuro cyanditse 77000 narakizanye nkijyana no kuri libo ubwo urumva ko aribo biyishyuriye leta njye amafaranga nishyiye nayo ngayo 8500 maniratangaje uko rero ubagatse mu buzima busanzwe abana natashye ngeze mu rugo nyine nsanga abana nyine bibera mu cyaro ubwo nyine akajya bamamagara bakambwira ati ma ko twabonye ku makuru nta kaguru ufite kwa ko nyine abanyamakuru ngo bahise bahaza baza gufata nyine inkuru ariko nyine bo babonaga napfuye ubwo abana nyine bambaza nkababwira niho ya nta kibazo ngo turashaka kuzaza gusora ngo tukareba ukuntu umeze ngo dore nta n'amafaranga uheruka kutwohereza yo kurya maze igihe kwa muganga ubwo nyine numva ubuzima buranyobeye bigeraho nyine nyirinzu aravuga ati rero waho wamereye gutya ntabwo azajya ubona amafaranga yo kunyishyura agiraho amapiri yave oya nari narayivuyemo mba muri chambrete ya 15 ari amagatsada ubwo nyine ndaza abazunguzayi banteresherezaho mbona amafaranga mitanza rero nishyura hano amezi abiri mbariho nguma ariko nyine nkazambona nukwazamuka nkabona birangora mbese ubu mba ndi mu buzima bubi bungoye ubwo nk'iyo ntashye nyine nta kintu mba nshoboye kereka nk'aba baturanye nk'iyo batetse nibwo njya kubona nkabona bampaye ibyo kurya nkabona n'abana banjye barariye nta kibazo iyo mibereho yose uyu munsi urumva nk'ubu duhuye uri na tunanasi uvuye nanasi mama arumamaga uri nyamugogo ngo ninze ami nanasi zo gukoramo peterave ngo nkoremo ji yo kunywa nizo nari mvuye kusana iyo mibereho rero sasa iyo umuntu abyumva ibintu babirenze ukwemera ibi bintu byose byakubayeho muri ubu buzima muri situation uyu munsi ubundi ubona umuntu byibuze kuba hafi ugira umuntu ukubwira ngo pole urumva nubwo buzima abayemo bwo mu muhanda bwo muri ibyo byose bikomeye cyane byumvikane nyine kuri ibyo byose byose wagiye ucamo ugira umuntu uguhumuriza bimeze bite biba bigoye nyine kereka nk'abaturanye batetse n'abaza bakambwira ati pole kwako nahabaye nkiri muzima mbese bakampumuriza nanjye nkumva ndiyakiriye ariko nyine biba bigoye nyine n'ubuzima mba ndimo ariko umuntu ashobora kwibaza ntabwo uzi ikintu cyaba cyarabaye intandaro yo kugira ngo uyu mugabo wawe akore bikorwa nk'ibi bya giterahamwe bimeze gutya nyine we yarazaga akambwira yasinze ngo dusubirane akaza gakomanga nyine nkanga gukingura kandi yasinze akantuka navugana umuntu uri kuntuka gutya twaratandukanye amfatiyeho icyuma n'ubunkinguye ntabwo yahitaniga kuko akenshi yazaga yasinze nkamubwira umunsi waretse inzoga uzambwire tuzasubirana nta kibazo kuko agakiza wari ugakomeyeho burundu nicyo cyabite ubundi kugira ngo anteme nuko nari naranze ko dusubirana akambwira ngo kugira ngo uzashake undi mugabo ngo nzakwica kuko yahoraga bimbwira pole kandi wihangane imibereho yawe hano uyu munsi abana sazawe nawe abana bariga ntabwo biga barabiretse nabo bibereye aho ngo ubungubu nuko bagiye kuvoma ndeba batinze ubundi nabo bari kuza mukababona bigaga mu wakanga umwe yigaga mu wa kabiri uwo muto yiga mu wa mbere bamaze igihe kingana gute bagaritse kwiga ni iki gihembwe cyose kuva namira gutya ntabwo bongeye kuva kwa muganga ntabwo bongeye gusubira ku ishuri ariko umwaka ushize bose bari bazi n'ubu nibwo batabonye ko bajya gutangira kujya gutangira bisaba iki SM gutyo kugira ngo biba byakunze bisaba inifomo nyine n'amafaranga y'imfatabuguzi y'abana bari kujya kwiga ari ubwambere hari amafaranga baga bingana gute babuze totale yabyo igiteranyo cyabyo hose kimisagara kujya kwiga ari ubwambere umunyeshuri umwe baha mwaka 60,000 bwambere inifomo zitarimo inifomo ko baravuze ngo abana ngo bazazigurira 60 birimo amafaranga nayo kurya ku ishuri n'ibindi bintu byose nk'ibyo ngibyo hano inzu yo ishyura ngahe 20 ubu ubasha kuyabona ntago nyabona nyine sibye ko nyine ayo mafaranga nayo nabonye niyo nahise mpereza nyirinzu abazunguzayi baguteresheje
Na nibishyiramo nabyo ntuzi uko bizaje. Ntago mbizi nyene sibye gusenga Imana nyene kicira inzira pe. Tajye Simana ifite inzira humura kandi nta kibazo. Tu ari turi kuganira ariko hari abantu badukurikiye bari kureba Esther akavuga ati Esther nubwo imeze gutya ari kurumva uracyari muzima ufite ibitekerezo nubwo udafite urugingo rw'akaguru ariko amaboko arafite umutwe ibyo byo nta kibazo byize bikugeraho kuko turabona ari ibintu bikomeye cyane byageze nyine mu mutwe dore bankiriye mu twumo harimo utwuma mu imbere bankiriyemo nubu ari giye tujya tunga ariko nyine kwa muganga iyo ngiye yo bambwira ko bazadukuramo mu kwa 12 ngo amagufwa yarafatanye nabwo ari giye barebamo muri bya bintuza byabo bya byuma bakambwira ngo amagufwa ntago arafatana nyine babingwe nubu hari giye njya nicara nkazunga isereri mbese babigoye kugira ngo yenda byagenda neza byari byose nubwo yicaye hano yenda wicaye hari nk'ikintu umva yenda washobora kuba ati mbonye nk'igishoro kingana gutya byibuze hari icyo nakora yenda bikaba byafasha na bano bana yenda bakaba bajya ku ishuri urumva n'abakuba abana batigana ikibazo muri rusange gire ngo tugende tujyane kuri iyo ngingo hari ikintu umva yenda babasha gukora ati yenda mbonye umutahe ikintu nagikora bigakora hano ari ku nzira mbonye nk'igishoro nakicara hano nkacuruza nk'amakara Ishobora gukingana nka gutezo cyane nabona yese napfa kurangura nyine nkazajya ncuruza amaka cy'amafuka ntago mbiza yo kuri kugura 13 kurangura ntago uze ari kugura 13 iyo ugura 13 kurangura ntago mbiza tariyo byose ayaboneka yose aho ngabye bize wabonye ikintu utangiriraho kuko kumanuka hano hepfo noneho reka tubaze urumva bimara kugenda gutya urumva ni hotel rwakoreye ni ibintu nk'ibyo ngibyo yena n'abayobozi barabibonye byibuze se hari abo leta igenda yitaho bafite ubumuga bwa burundu nk'uku urabona kuzamukana ntabwo ari ibintu byoroshye yende imana iguteye iteka no kuzamukana byibuze ukabura n'inzu iri ahantu hafi byaba byiza cyane ariko ndi kwibaza ibijyanye n'insimburangingo kuko zino mbago nabonye zi abo zishobora guteza nabo ibindi bibazo kuruta uko yenda zanabikemura sirangora nyine ubushize nagiye yo muri kontorole y'akaguru babona akaguru ko nta kibazo ahangagoye ubwo nyine muganga arambwira ati rero bizasaba ko ushaka amafaranga ukagura insimburangingo ukajya uyigenderamo nta kibazo oya ntago mba mbabara kuko harakize oya zavuyemo ni umubiri ufatanye ubwo nyine kwa muganga banci 180 mbwira muganga namubwiye ese ko kurya biba ari ikibazo ntay'inzu ntayo mbona 180 nzayakura he nyine ni insimburangingo nyine y'akaguru ubwo urumva ko ayo 180 nzaba nanze no kubera na cya gipapuro barebye ubwandu urumva yuko hari abandi bantu yenda bayatanga cyangwa leta ikayatanga igipapuro ndagifite nibyo 180 banyatse yego ubwo nyine ndabwabwe nyine muganga arambwira ati ugende uzayashake kuri 24 z'ukwacyenda nibwo uzagaruka hano muri kontorore uyazanye wahita ugatahana bahita bamfata ibipimo nkazasubira gusa muganga arambwira ati uramutse yabonye ati wazageza mu kwa 12 ufite insimburangingo ati ugenda neza nta kibazo cyane hari icyo yenda wowe ubutekereza nk'ubu ngubu yenda unatekereza bikanakugura no kubyakira wambwiye ati iyo ndi kuzamuka hano hepfo mpita nifucuza impamvu yenda naba ntaranapfuye ngo mveho bitewe n'ubuzima n'iyo nzara n'ibibazo bindi uba wibaza ubundi ni ibihe bintu ukunda kwibuka cyangwa ukunda gutekereza ku ruhande rwawe bikagira n'ubwo wiheba unifuza no kuba yenda waranapfuye bijyanye n'ibyo twagiye tuganira mu bihe twari turi kuzamuka hano hepfo ni ibihe nk'iyo nyine ndi kuzamuka mvuye nko kwa muganga cyangwa nk'uku nguku ari umpamagaye ngo ninzagire icyama nazamuka nkasanga bamenye amazi cyangwa imvura yaguye nibwo bingora n'imvura iba iri kugwa nta muntu n'umwe nabona uhanyura ngo nzamure
nibyo bintu bingora nkavuga tubundi niyo mba naranipfiriye nkareka kwirwa ndushya abantu ntangira umuhisi n'umugenzi ngo nanzamure eh nkavuge se nzagora abantu bampa ibyo kuryana n'abagore bananzamura aha hantu pe habahangoye pe nkubu nta kintu cyagira icyo kibaye nda ngumbe nasohoka ngende biba bigoye eh biba bisaba ngaho ndi mbari ho nguma nimbaga keshi sinza ntango ndashobora kuzigenderamo biba bingoye izimbago bampaye ni umuntu wazimaye ubundi izibiti nizo nkoresha nizo namenyereye tugenderamo kwako ziriya naragendaga z'ibiti zikanca ibisebe mu kwa mbere yenda yuko tuza kusa nkaho dusoza ndashaka kugira ngo numve hari ibyifuzo byinshi cyane ufite muri wowe nkawe ubwawe utekereza cyangwa se uhora ureba ukavuga ati mu buzima nyuramo bugoye hari ibyifuzo byinshi cyane mfite byo kugira ngo nanjye mbe numva yuko agahinda mfite ku mutima ntikashiraho ariko byibuze kakururuka kuko kagenda kururuka niko kagenda kanakira katinga ngo mwereke icyifuzo cyanjye nyine ni ukuba abana banjye batiga ikindi cya kabiri n'ahantu mbaye ntago hambereye neza bisobanura iyo abana batiga ndashaka kubyumva neza unasobanura n'ibyo byose kugira n'umuntu udukurikiraze kumva impamvu y'icyo kintu ari icyifuzo cyawe kiruta ibindi byose kuba abana banjye batiga nyine nta bushobozi mfite n'ahantu mba nyine nayo naho mbura amafaranga yo kuyishyura nkaba nabona ahantu mba mbese niyo nsohotse ndi mu nzu nareba ubuzima mba mbayemo bukangura cyane ku bwanjye nkumva nakipfira bikarangira no kuba nzamuka hano birangora mbese biba bigoye cyane yandi kindi navugiraho natekereza nkumva agahinda karananyishe nk'iyo abantu bari kuva muri gereza baza bambwira ngo ngiyo aba yarakwishe ati ntago n'ubundi yigeze agira igitekerezo cyo kugusaba imbabazi nkaba nasaba nk'ubutabera bukamvuganira kuko imyaka bamuhaye ni mikeya pe ntago mbyishimiye kuko nanjye iyo mbitekereje ukuntu azaza n'ubundi akongera akamuhorahoza mpita numva ubuzima bwanjye mbese ari nk'aho mbwanze kuko ntago nishimiye imyaka bamuhaye ni mikeya muri make ni ubutabera ushaka bwo kugira ngo ni ubutabera nshaka bukamvuganira bijyanye n'amashuri y'abana n'iyo mibereho no kubanye n'abagira ibyo ukora n'ibindi byose aho ngaho byose biraza kugenda byumvikana so nagira ngo rero tubwire nimero ya telefone yego yesu irido yawe se nano ni gutya mwiberaho n'uyu muyaga ni impamvu ni ku musozi hejuru ireke nta kibazo nta ireke nta kibazo we ireke nta kibazo yisanzure nayo nimero ya telefone 0 7 8 3 9 14 6 ngero yisubiremo kugira ngo iza kumvikana neza cyane 0 7 8 3 9 14 6 6 Nyasa nta miti kwa muganga wenda bakwandikiye ugomba gufata cyangwa se n'ibindi bintu wenda bijya bikugora kubibona imiti nyine nsubirayo bankagenda bakayima njyana nyine icyo gipapuro kwa nta bushobozi mba mfite niba nari kwishyura 10,000 nkishyura nka 5 cyangwa 3 ubwo iyo mbonye amafaranga ntayo mfite mbwira nk'aba baturanye nyine bakama nk'aya moto ubwo nyine nkajya kwa muganga bakampa ibinini akenshi bampa biriya binini bituma nsinzira kuko iyo ntabyo mfite sinjya nsinzira kwako buri byumweru 2 njya muri kontorore mu mutwe barambwiye ati rero ujye uhora uza tukurebere mu mutwe uko hameze tuba tubona ubwonko budakora neza tuba tubona wazasara nicyo kintu mpora ngenda bakandebera mu mutwe ese ni byinshi cyane rero twavuga ni byinshi cyane twakora ariko reka tugushimire cyane ku mwanya waduhaye tunashimira abantu babanye natwe muri kino kiganiro cyacu kubera ko ni iby'agaciro gakomeye cyane ku bantu mwese mudukurikira mu abantu b'ingenzi kuko baduha umwanya wacu bakatwumva cyane cyane bakumva bano bantu bababaye uramutse ushaka kumusura wamuhamagara atuye hano haruguru akagari ka Kimisagara niho atuye ukaza rukamureba na hano hanaba twicaye hano ku ibaraza kubera ko mu nzu nitwabona aho twicara biragoye ko inzu ni ntoya cyane
biragoye nyine birumvikana kandi ngire ngo ndibwo buzima ariko mu gushima Imana bizuma bwiza guhaye ujye wibuka nabano baba bakiritegereje gutabarwa kwayo kugira ngo ikomeze kugenda neza cyane Esther reka tugushime Imana iguhe umugisha kandi dushimira abantu bakubaye hafi dushimire abakurwajije no kuri tunashimire ubuyobozi bw'u Rwanda kuko bwagiye buzana izo serivisi kwabarabonye n'ubuvuzi kwabara gutabaye nabyo nibyo agaciro n'ibindi byose biri imbere twize ko Imana izabikora kuko Imana niyo ifite ubushobozi bw'ibyo byose tudafiteho ibitekerezo n'ubusobanuro n'ibindi byose bizagenda biza neza cyane hari ikindi kintu natubwira mbyo kudusoza aya na kandi nyine nubwo bushobozi mba mfite kubera ntansimbora ngingo mfite kandi nzagiye ko ni 24 ibihumbi harya ni 180 ibihumbi 180 twize tudashidikanya yuko mu bantu badukurikiye hari abimana iraza gukoresha kandi tukaza kuza kumva tukanabona igisubizo cyiza cy'abintu bibazo tuba twibaza reka tubashimire cyane n'abantu twabanye Imana ibarinde kandi turabakunda cyane kandi mutwerekere urukundo Esther nawe tusumva shima Imana yuko yabonye ikimenyetso cy'ibyiza mu byo Imana rero yaguhaye nawe hari icyo wakora kugira ngo uyishimishe kandi unayishimire muri byose rero Imana iba mu gisha turabakunda Imana ibarinde bye umutwe we harimo umwobo yakubisemo umuhoro nka gatatu yamwishe pe inyama zose ziragaragara nuko nta gufwa wenda arimo kunagana amarira n'agahinda byari byose ku baturage batuye muri aka kagari ka Nyamugari wo mu murenge wa Gatsata ubwo bari barimo gutabariza uyu mama uzi kumazina ya mama wase nyuma yuko yaramaze gucocagurwa n'umugabo bari banaga ariko njyewe mpageza akimara kumutemagura njye mpageza umugabo asohoka n'umuhoro asohotse afashe gutyo ngo njye icyo nashaka gukora ndagikoze ndigemuye amutemye hano mu kabomba mbarara hatemye nahangaha mu ivi n'ivi yaritemye ubundi mu bigaragara akaguru yagaciye umutwe we harimo umwobo yakubisemo umuhoro nka gatatu yamwishe pe yatemeye hano atema n'ikirenge cyo hasi inyama zose ziragaragara nuko nta gufwa wenda arimo kunagana yamutemye iki gice cya hano mbo aracoca amanuka hano hasi aha hose ni ibikomere mbese yabaza nyakubaga kuko ngo yagiye afata umuhoro awucyasha kuri ponseze aza afite gahunda yo kumwica ku buryo rwose njye namwibone n'amaso buriya n'ubugome ndengakamere uyu mugabo usanzwe ukora akazi k'ubukarani mu igaraje riherereye mu murenge wa Kimisagara ngaterura moteri n'ubusanzwe yaramaze igihe kitarenze imyaka ibiri avuye muri gereza ngo nyuma yo gukatirwa igifungo cy'imyaka 7 yari yarasoje yaramaze n'iminsi anafunzwe abantu bose bari bamutinya amanutse hari ni njye muntu ukubise umutego mu kubita hasi ijambo aravuga ati mureke agifite umoro ukubita hasi njye namubwira ati ni ibintu by'ingume ndahagije mukubise hasi niho abantu dukorana bose bamukubitagwa imigera bavuga ati icara hano hasi ubundi ahari yicara dore singahana nkomerekeye uriya yarara ntose se yaravuye muri gereza amutemye ku maguru amutemye mu ruho bavuha ngaha amutema no hano mu mutwe kabiri ajyaniramo no ku gutwi hose yahate twari kumwica bitewe ukuntu uriya mubyeyi amutemaguye umuhoro mushyashya kajije yaramaze igihe yaramukajije uriya mushyashya wari ukiriho n'inyama z'uwo muntu yaramaje gutema abaturage basabye ko ngo yakagombye gukurikiranwa mu buryo bw'imbitse ngo kubera yuko n'ubusanzwe uyu muryango wari usanzwe ubana mu makimbirane ngo naho gucocagura umugore we ntago byamutunguye ngo cyane ko yari yabanje kugura umuhoro mushyashya akaza yawutyajije aribwo yamucocaguraga ku gicamunsi cyo kuri iki cyumweru dusoje tariki 10 z'ukwa gatatu 2024 uriya ntabwo akwiye kubaho none se ubundi muntu nkuriya ntabwo akwiye kubaho nawe wamwice nashakaga kumunweza nanjye kumugisha umuntu banze munweza umwuka uhere ku buryo yumve yuko urupfu ukuntu rumeze ariko cyiza no kumwica natwe nuko natwe twari kumwica bitewe ukuntu uriya mubyeyi yamutemaguye bari kuvuga ko uriya mugabo yamuhoye ko yamuririye ngo amafaranga ngo y'imyaka 4 ngo yakoreye imyaka 4 yose hanyuma ariko ngo bakaba bashwanaga nyine bakiyunga ngo nubwo ngo yamutemye ngo agarutse
bamaze kwiyunga ngo biyunze rwose nyine umugabo ariko ngo akaba yatyajije umupanga kuri Ponceze hose ngo arawutyaza cyane koko ubwo rero umugore ubwo yagize ngo nyine biyunze byarangiye ko umupanga ngo yaje awufite Nubwo abaturage bavuga ko ubutabera bugomba gukora akazi kabwo ariko bunashimangira ko ngo uyu mugabo yarasanzwe ari n'igihazi dore ko yari yaraterwa akazi na kanyirikiraro ngo kandi nta muntu n'uyu n'umwe wabashaga kumucira uruhande ubwo yabaga yabishatse atabanje kumuha amafaranga yaba ijana magana abiri cyangwa se magana atanu Ntose se yaravuye muri gereza ntibisanzwe baramuzi abantu hose baramuzi nta muntu utamuzi ibyo gutemara n'ibyo ajya no muri gara afite umuhoro naretiramuzi yigize umusazi niko yigize ariko si umusazi akora ibinazi nta muntu wajya guca hano kuva yabanzaga kugusoresha waba nabicera ufite ugasubira inyuma ugiye kwambuka inyuma cyangwa akagukubita ntibisanzwe baramuzi abantu hose baramuzi nta muntu utamuzi twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'umurenge wa Gatsata kugira ngo batubwire ingamba zaba zigiye gufatwa n'icyaba kigiye gukorwa kugira ngo abana bo uyu muryango we babasha kwitabwaho ibwo bazagira icyo badutangariza kucyo bagiye gufasha abana basigaye muri uyu muryango dore ko se afunzwe nawe nyina akaba ari kwa muganga ubwo baragira icyo batangaza tukaba turabibagezaho mu makuru ya Chata Ikibazo cy'amakimbirane yo mu ngo ntago ari bwo bwa mbere cyumvikanye mu itangazamakuru ari naho ubuyobozi buhera busaba ko abaturage bakagombye kuzajya batanga amakuru ku gihe mu nzego z'ibanze ahagaragara ikibazo nk'iki cy'amakimbirane mu rwego rwo kugira ngo akumirwe bwangu aho kugira ngo yaba umugabo cyangwa umugore avutse mugenzi w'ubuzima BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Pap. Impanuro TV. Ishakiro ry'amakuru yizewe.